Ibihe byiza nshuti bakunzi ba televiziyo ya Real Talk Channel. Uyu munsi tariki 5 z'ukwezi kwa gatanu ni umunsi ukomeye cyane kubera ko Real Talk Channel yujuje umwaka yabayeho muri uyu mwaka nyine umwaka wa 2020 kuri uyu munsi tariki 5 z'ukwezi kwa gatanu. Ni umunsi rero w'ibirori hano, ariko ibirori tugiye kubyinjiramo tujya mu biganiro nkuko bisanzwe. Jewe nitwa Etienne Gatanazi, tugiye kuganira ku ireme ry'uburezi, ariko tureba twakunze kuvuga ibibazo uko ibibazo bimeze, icyo ubutegetsi bubivugaho, impamvu hari ibyo bibazo, ariko noneho tugiye kwinjira mu mpamvu ibibazo by'ireme ry'uburezi bihari. Ese haba hari uburyo ibibazo bishobora kugira igaruriro, ibibazo bivugwa mu ireme ry'uburezi bikaba byakemuka, hanyuma tukagira abanyeshuri cyangwa igihugu gifite abantu bajijutse bitandukanye n'uko ubu muri iki gihe abantu bavuga ko hirya no hino ndetse n'ubutegetsi mu rwego rwo hejuru bwemera ko hari ikibazo koko gikomeye kireme ry'uburezi. Nubwa kabiri ikiganiro tugiye kugikora, muribuka ko ubu twigeze kuganiraho na Musenyeri Silviriane Nzakamwita, n'umushumba wa Diocese Gatolika ya Byumba, akaba hari ikintu yabivuzeho, ariko noneho nabatumiriye abarimu babiri. Umwe ni umunyamakuru yabayeho umuyobozi w'ibigo bitandukanye, ni Jean Baptiste Karegeya, asanzwe aza hano kuri Real Talk gutanga ibitekerezo. Raho neza Karegeya? Komere Gatanazi kandi joyeux anniversaire. Merci. Hanyuma nabatumiriye kandi na Rugema Henry. Rugema Henry muherutse kumubona ubu n'ubwa kabiri aje hano kuri channel, akaba ari ubu ni rwiyemeza mirimo nyuma yuko abaye umwarimu mu mashuri atandukanye hano mu mujyi wa Kigali, akaba afite ikintu asobanukiwe kirebana n'uburezi. Turongeye turamutumiye. Uraho neza Rugema? Muraho neza Gatanazi kandi joyeux anniversaire. Reka twinjire rero mu kiganiro mbaza Rugema. Reka mpere kuri Rugema, we wigisha muri iki gihe. Iyo witegereje ibibazo bireme ry'uburezi, abantu rimwe na rimwe bivugwa ibintu bidasanzwe, kumva umwana urangiza umwaka wa gatandatu atazi gusoma neza no kwandika neza, muri rusange weho w'iki gihe ubireba wavuga ko bene iki kibazo gituruka hehe, ko harimo ibintu bidasanzwe? Iki kibazo cyane cyane ahantu gituruka mu buryo bwo gushyiraho intego z'uburezi. Nkurikije kuva tuvuge muri 1994 jenoside yarangira, kuko nibwo nari mu ishuri icyo gihe, kugeza uyu munsi nsanga intego dufite nk'igihugu tukiri muri faze ya bya bindi twita uburezi kuri bose, education pour tous. Turacyahirimbana kugira ngo tugire umubare munini w'abantu bafite impapuro, bafite diplome. Nkaba ntekereza ko ahari iyo ntego turimo turanayigeraho. Bigamije iki? Bigamije impapuro, ariko bigamije benshi. Ntekereza yuko ari mu buryo bwo kugira statistique nziza muri kino gihe turimo, mu buryo bwo kugira statistique nziza, kugira ngo u Rwanda wenda mu ruhando mpuzamahanga ruze mu bihugu bifite abantu benshi bize. Iyo tuvuze abantu benshi bize, ni ukuba abantu benshi bafite amadiplome. Nkaba ntekereza yuko ahari ubu ngubu dutegereje ikindi gihe tuzageraho, noneho u Rwanda rukiyokipa mu gukora noneho uburezi bufite ireme. Ariko se leta, guverinoma bashobora kwicara bo nk'abantu bakavuga ngo tugiye gusa guteza imbere ikintu navuga ko kuzamura statistique gusa? Ibyo bintu birashoboka mu mitekerereze ya polisi y'uburezi? Birashoboka. Ubu ngubu habaho ibintu umuntu aba ashobora kwemeza bitewe na facts n'ibikorwa n'ibigaragara, hakaba n'ibyo umuntu ashobora kwemeza kubera ko habaye declaration.
tuvuge wenda nk'iyo leta yacu iza kuba yarakoze declaration ivuga iti ubu ngubu turashaka kuzamura umubare w'abana b'abanyarwanda bize. Icyo gihe twari kuba dusanga leta koko yarakoze declaration ivuga ko intego kuri ubu ari ukuzamura umubare w'abanyarwanda bize. Ariko iyo declaration ntabwo leta yigeze yikora, ahubwo bigaragarira he? Bigaragara muri pratique, mu buryo bikorwa. Niba intego bavuze bati ubu turashaka ko mu ishuri hazajya hasibira abantu batagera kuri 1/10, iyo ni intego. Ntabwo bavuga ngo turashaka ko umwana wimuka aba yagize 50%. Oya, kuko nta standard y'amanota ihari, ahubwo hari standard y'abagomba kuzamuka. Byaba byiza ari bose, ariko mwakabya gusibiza mu ishuri ririmo abana 40, mwakabya kandi nabwo mukabitangira ibisobanuro hagasibira 4. Ni ukuvuga ngo ni ugukata gusa kuva kwa mbere kujya kwa 36 bakaba promoted, batitaye ku buryo umuntu yatsinze cyangwa kuva mu didi yabizana ntawe urabivuguruza. Ariko Perezida Kagame aherutse kubivuga, yarabata abantu ntabwo ibyo bintu byo kuvuga ngo abantu ntabwo bashobora gusibira, ntabwo ari ibyo ntabwo ari uburezi. Ngira ngo na Minisiteri y'Uburezi yigeze vuba hangira ngo ni mu 2019 cyangwa na 20 isobanura iti ibyo bintu ntabwo bibaho, nta hantu twigeze dushyiraho ikintu cya promotion automatique. Ndumva ari tweet yabisobanura. Yego, nibyo, ntabwo Minisiteri igeze itegeka ko hazajya habaho promotion automatique ngo ibivuge, ahubwo amabwiriza atangwa giye nabaye directeur w'ikigo, nabaye n'umwarimu, n'ubungu b'ikigo nyobora kijyanye n'iby'uburezi. Nubwo noneho twinjira mu gukora ama programme n'ama module cyane, ariko turanahugura, turanigisha. Iyo leta ivuga ngo ubundi abana bose bagomba kwimuka, ariko niba mwararebye mwebwe nk'ikigo mugasanga harimo abana bakwiriye gusibira, abo bana bakwiriye gusibira ntibagomba kugera ku 10%, ariko byaba byiza bose bimutse. Ntujya se ubona amabulletin y'umwana ufite 36% yabaye promoted. Turagenda tubivuga woro reka mbaze na Karegeya. Karegeya, wowe nabanje muri iki gihe kugira ngo Henry atubwire uko abibona ubu ngubu, ariko wowe wabaye mu burezi kera, wabaye na directeur, mfite aba directeur babiri b'ibigo, wayoboye ibigo by'amashuri. Muri make uramutse, ntabwo nshaka ngo wenda ukora igereranya, ariko uramutse witegereza uko ibibazo kera byari bimeze n'ubu ngubu, umwana wa kiriya gihe yabaga ari imbere y'umwarimu umeze ute, uw'iki gihe aba ari imbere y'umwarimu umeze ute mu rwego rwo kubigisha? Murakoze cyane. Umbajije ku mwarimu, ufite ibibazo mu burezi byo byinshi biba bishingiye ku mareforme n'ayo mabwiriza agenda za uko yiboneye, ukumva section imwe iraje ejo bayikuyeho cyangwa bayize babaciye, nabyita ngo babaciye amazi. Noneho kubera kumbajije ku mwarimu, ubundi ikintu cya mbere kugira ngo umuntu akore, kugira ngo ugire umwarimu mwiza n'umukozi muri rusange, umuntu ufite stability, uri hamwe, ushikamye. Rero umwarimu ufite confidence, utavuga ngo ndategura isomo nirigera hagati, ejo nariteguye mu Gifaransa, wigishije isomo mu Gifaransa imyaka 5, bavuga ati no 2009 igisha mu Cyongereza, ntacyo azi ntiwakimwigishije, arirwa avuga nk'umwana w'igitambambuga wiga kugenda. Bafite umwarimu mu francophone iyo yigisha Icyongereza aba ameze nk'umwana wiga kugenda. Matiere aratanga amasomo mu rurimi atumva, ubwo n'ubundi arabitanga mu buryo atumva, n'abana ntibari bwumve. Babyumva, uwo niwe mwarimu dufite. Noneho wenda jyane no mu bushobozi, abarimu bo bari bashoboye, ariko bakagenda bagira ikibazo kizo mpinduka za buri kanya. Hari naho twageze bakajya basaba ngo bigishirize kuri telefone, yabura umuriro, nuko nabyo bigoranye. Izo porogaramu zose zimwe zagiye zinazimira.
ariko ni umwarimu ufite confidence utameze nk'umukozi wo mu rugo directeur aza ngo umwana yaciye igitabo akabibaza mwarimu kandi igitabo nicyo kwigirwamo. So ayo mabwiriza agenda atangwa mugenzi wa Gico yakoze nuko yavuze ko nta declaration ya guverinoma ihari, ariko abo bantu bose baza n'amagambo agenda aca intege abantu, bamwe bakumva ntacyo bavuze, bamwe bakabivamo, tugahora tuzana abashyashya ni by the way n'uwo muntu wavuze ngo Mudidi avuga ngo gusibira ngo ntibagomba kurenga 4% yazanye ibintu byinshi bati amasaha isaha iminota icyo gihe mwarimu hari igihe twagiraga abarimu bigisha amasaha 22 mu cyumweru bahaza andi mabwiriza ngo agomba kugira amasaha 30 kandi ubwo ni isaha y'iminota 45 cyangwa 50 hagati aho ngaho. Donc uko kuntu rero kwicara uhindaguriraho umwarimu yumva nta cyavuze. Confidence niyo ya mbere, sinjya mu mishahara kuko na sako yaraje, ibyo ntacyo ni bisanzwe n'abakozi mu bindi bijyanye na financial means ntabwo ari shyashya, ni ibyo ni ibijyanye n'igihugu cyose, ariko icyamwarimu bikaba hasi cyane. Yego ariko ntabwo ari hasi cyane, nuko ari benshi mu gihugu, ariko noneho confidence niyo ya mbere. Uzanye noneho uramuzanye afite uwo mudirecteur na directeur nafite abandi bamuha amabwiriza akaza bakafata umwarimu ko yiboneye. Twarabyumvishe utarajya kure abo bakubise ni benshi ku buryo dushobora kugira minisitiri uhembwa miliyoni 2 n'ibindi byimwongererwaho, hanyuma tukagira n'umuntu ukorera leta uhembwa 45,000. Oya urazi ubwo urabudeviye ariko c'est toujours umwarimu, c'est toujours umwarimu. Reka mbivuge none bivuzeho ubwo ntabwo nari kureka ngo reka mbivuge. umudepite ukurikije amasaha akora atangira akazi ngira ngo kugera mu nteko ni saa 3 ni amategeko, none akavamo saa 12 nabwo ntaba yakoze iminsi yose, bagira ibihembwe bakaruhuka. Ariko yahembwa niba 900 cyangwa miliyoni kubera ko abadepite 80 ngira ngo kubarimu abarimu bo ni benshi, ariko hari ibintu byinshi bishoboka. Uwo mudepite ni ushyira amategeko, ni nawe utanga ngira ngo nk'imirongo. Birashoboka hari ibintu byinshi byagakozwe yewe mwarimu twakunze kubivuga, nanjye nabuvuyemo ndinda nza mwitangazamakuru atari uko nari nanze kwigisha abanyarwanda, cyo ko rabo nigishije gikubwanjye fata ko bihagije. Uwo mwarimu niba abakamufatiye ibyemezo umuntu uhembwa 900 miliyoni, hari byinshi byagakorera mwarimu. Reka nguhingero kuko wambajije ku mwarimu. Umwarimu wemere kuba wabwira Rwanda Revenue abarimu mwe basoresha, cyo si cyambere, ariko imishahara yabo irasora. Wemere kuba bavuga ati mwarimu muri iyo sako nubwo intera ari ngufi cyane kuko abashyizemo amafaranga ya President wa Republika, wemere kuba bavuga uti ni muyigabanye mushyire kuri 1% kugira ngo umwarimu yiteze imbere. Umwarimu wemerewe kuba wavuga uti nka guverinoma uti umwana wa mwarimu ajye yigira ubuntu kugeza muri kaminuza. Ibyo ubu ngubu barimo barabivuga ko umwana wa mwarimu baravuga ko umwarimu kujya kuri masters ashobora kuba yakwigira ubuntu. Nabiga iby'uburezi bavuze ko bishyura 1/2, nabyumvanaga Dr. Irene, sinzi niba byaratangiye gushyirwa mu bikorwa. Cyo ni ikindi. Icya kabiri, umwarimu yemerewe kuba yaba mu mazu y'ikigo ku buntu nta mafaranga aciwe. Umwarimu yemerewe kuba yahinga jardin scolaire, umurima w'ikigo ku buntu. Wumvise izo incentives imvuze nibura ize 5 ubwazo zatuma umwarimu yumva ko yubashywe. Burya abarundi bo bagira bo basana, simvuze ngo bagira umuco wo kwahuranya, ntibapfa guhisha amaranga mutima. Ngira ngo bibiri inkuru nziza kijyaho za CNDD gifata ubutegetsi. Hari abarimu bigishaga hano muri Kiye bagiye baba ministre, ariko abo biganye bakira abarimu. Noneho bajya kudefira abarimu akavuga ati mugende mukore akarasisi. Bamwe bati ariko ni gute nkora akarasisi imbere y'umwana nigishije. Uri kumva icyo si icyubahiro? Ngira ngo sinzi umwanzuro wafashwe, ariko umwanzuro wari uwuko umwarimu ufite abo yigishije yicara muri tribune, abo yigishije akareba bakora defile. Iyo nayo icyo nacyo cyubaka confidence. None hano urigisha umuntu nyuma y'imyaka 5 akaba arimo ni uri kugutegeka, ni uri kugukinisha kamucerenge. Urabyumva? Ibyo byose rero ubundi ikintu cyo cyambere sinjya mu by'amafaranga kuko nta mafaranga menshi abaho, ariko confidence, kubaka ikizere cya mwarimu. None ubuhaje no kumucanga abamumanaginga directeur prefet des études, ukazanaho uwitwa SEO
utazi n'ibyo arimo we rimwe na rimwe utarigeze anigisha usibye kuba yarizi wenda ubwarimu ariko atarigeze yigisha atazi ibindi bibazo biri mu bwarimu hakazana ba DEO tanto muramanagingwa na ministeri tanto muramanagingwa n'akarere so ibyo byose ako kavuyo ibyo bintu bicanga mwarimu impinduka atagizemo uruhare atagishijwemo inama guhita uvuga ngo kuva uyu mwaka turigisha mu cyongereza ntumuteguye barabyumva ako kavuyo rero bicanga mwarimu akagera akabona nta imbere ye ntihafatika kandi abo turi kuvuga benshi nawo muri leta kuko mu bigo byigenga byinshi muri ibyo navuze ndabibona hari impinduka Karegeya zivuzeho nayo zifite ikibazo we nk'umwarimu muri iki gihe cyose umaze wigisha wabonye impinduka zikuberaho we nk'igihe wigishaga n'ubu ngubu urigisha nk'impinduka zaba zaraje ukavuga uti kameme ibi ngibi birakabije biratugora ni nk'iki kuko abantu bahora bavuga ngo impinduka noneho tugasigara twibaza ngo ariko umwarimu uri imbere y'izi mpinduka bimugendekera uvuge ku gihe nari mwarimu cyangwa ku gihe nari umunyeshuri wenda igihe wari mwarimu okay jewe njya kuba mwarimu bwa mbere nabonye akazi kubera izo mpinduka nari nangije secondaire narize section yitwa latin science noneho haza kuza kubaho guhinduka abantu bize bavuga ko noneho abana bagiye kujya biga mu cyongereza aho kwiga mu gifaransa ururimi rw'uburezi ruba icyongereza noneho njya gusaba akazi muri ONG yitwaga Asoferwa yari iri guha akazi abantu bazahugura abarimu bigisha muri primaire icyongereza mvuye kwiga latin science we ni biologie chimie n'ikilatini nkoze ikizami cy'icyongereza nizi icyongereza nk'isomo ntago nizi icyongereza nk'umunyendimi nta nubwo nizi icyongereza nk'umuntu uzakigisha ariko nkoze ikizami cy'icyongereza ndagitsinda mitamba trainer w'abarimu mitamba mwarimu w'abarimu warize chimie physique biologie n'ururimi rw'ikilatini uhita uba umwarimu w'indimi mita nigisha abarimu icyongereza kugira ngo bazabashe gukora iki bazabashe kwinjira muri iyo systeme neza ndabyibuka ko ikigo nagiye gukora icyo gihe umuyobozi wacyo yahise anantegeka no kuba mwarimu w'icyongereza muri P6 mu wa gatandatu w'amashuri abanza kugira ngo bitegure ikizami cya leta bagombaga gukora mu cyongereza iyo mpinduka nkanjye byambereye byiza kuko nahise mbiboneramo akazi ariko mu by'ukuri nko mu myaka 2 ya mbere nagakoze ndi guhuzagurika kuko sinigeze niga kwigisha na rimwe ibyo bya methodology sinari nzi byari byo nagiye kwiga uburezi nyuma ngira ngo biri no mu byatumye bima inyota yo kwiga uburezi ariko aho naboneye ko ubwanjye navuze ngo ndabona bikabije nuko icyo gihe nigishaga abarimu nkabahugura mu isomo namara kubahugura mu isomo bagahita bambwira ngo ese bya bintu watwigishije hari note zabyo ufite nkababwira ngo ndazifite wantije se nkazimutiza agahita ari byo yigisha mu ishuri kubera yuko ntabwo yaragera ku rwego rwo kwitegurira isomo mu cyongereza ahubwo naramwigishaga nkamutegurira n'isomo nkanarimuha akagenda akaryandika ku kibaho ukarimutegurira se wowe nibura uzi uburyo ritegurwa ntabwo nari nzi uburyo ritegurwa nanjye nari dokimantaga nararwanyaga narashakishaga ariko kuko nari nzi akongereza nkakavuga kakumvikana noneho mwarimu kuko atari afite ubushobozi bwo gutegura mu cyongereza nkamutiza isomo ryanjye noneho akagenda akandika ku kibaho ariko akabyigisha mu kinyarwanda kuko nta cyongereza yabagazi tuvugishije ukuri ntabwo umuntu umaze kwiga session 3 z'amasaha 2 ahita abona ubushobozi bwo kwigisha ahita abona ubushobozi bwo kwigisha
imibare mu cyongereza mu wa gatandatu habura amezi make cyangwa abana bakora ikizami cya leta byari bigoye cyane. Njye ubwanjye aho naboneye mvuga ni imbogamizi ikomeye, ni uko hatatanzwe igihe cyo kwitegura. Iyo bavuga bati mwitegure rero mwa bantu mwe, mu myaka 6 iri imbere ururimi ruzahinduka, ntabwo muzongera kwiga mu gifaransa, muziga mu cyongereza, hari akamaro byari gufasha. Batanze igihe cyo kwitegura, hari ikintu byari gufasha. Karegeya yavuze kuri kariya kantu ka stabilite gatuma habaho confidence ku mukozi. Ubundi muri public policy babyita sustainability. Ni ukuvuga ngo uburezi ni ikintu gitandukanye n'izindi domene zose. Uburezi ni ikintu kigomba kuba sustainable ku buryo ubukwiriye ubundi no gutegura burambye. Ubundi bugomba gutegura system izagenderwaho nko mu gihe cy'imyaka nibura 60. Ukavuga muri kino gihugu uburezi buzaba buhagaze gutya mu gihe cy'imyaka 60. Ntabwo habura kwa updatinga bitewe n'isi tugezemo uko imeze. Ariko noneho ya systeme washyizeho, aho kugira ngo ministre aze, ministre aba ari uhinduka systeme, ahubwo niba havuyeho na ministre aze akomerezeho. Niko bimeze ubu. Iyo ministre avuyeho ajyana n'ibyakazo. Ntabwo turagira amahirwe kuri ubu ngubu. Iyo ministre avuyeho urebye byose birahinduka. Ndaba ministre w'uburezi cyangwa se iyo havuyeho umuyobozi mukuru wa REB unduje, byose birahinduka. Rero kubera kutaboneka icyo kintu cyo kuba mu gihe kirambye, yaba ari wa muyobozi ugiyeho biramugora, yaba ari abayoborwa bikabagora, n'abanyeshuri bikabagora. Ariko hariho guide, akenshi guide aba ari itegeko ubundi, ubwo system ubundi ishyirwaho n'itegeko rigenderwaho. Tuvuge nk'urugero, bikaba bizwi ngo mu Rwanda kugira ngo umuntu atsinde ikizami cya leta agomba kuba agize 50%. Niyo standard ubundi ku isi hose. Aho kugira ngo tuvuge ngo noneho muri uyu mwaka twafatiye kuri 22, noneho muri uyu mwaka twafatiye ku 18. Ni ukuvuga ngo umwaka uhindutse standard, kandi ntabwo igihe gishobora kuba standard, ahubwo haba hagomba kubaho standard. Abantu baje bo bakikonforma kuri iyo standard ihari, aho kugira ngo umuntu ahite aba standard cyangwa se ibihe bibe standard. Karegeya, hari impinduka ziraba muri systeme ya education y'u Rwanda, ariko muri uko kuba ugasanga abantu bavuga ngo zirangiza ireme ry'uburezi. Wowe wabaye directeur w'ishuri, wabaye umwarimu, wagiye ubona ukuntu impinduka zabagaho. Ushobora gusobanurira abantu bareba Real Talk ngo impinduka ubundi ubwazo uko zaba nyinshi, uko zaza ziza buri mwaka, ubundi zakabaye zo kwangiza ireme ry'uburezi, cyangwa wenda abantu bashobora kuba bazakira nabi nyamara kandi zari nziza? No, ziza zitunguranye. Enfin, dewe nyuma ya 2002 navuye mu burezi buri formel, njya mu burezi buri informel, ariko narabikurikiranaga. Kandi icyo gihe cyose nari umukosozi kugeza nka 2015 n'ibizami mbireba. Donc hose nabikurikiranaga. Impinduka simbi. Ikibi ni impinduka zitunguranye, zigendeye ku gihe, zigendere kuri outcome, zigendere ku nuwerekana umusaruro witezwe kuri izo mpinduka. Ariko umuntu ngo ndaje, umuntu abaye ministre ati kuva mu wa mbere kugera mu wa gatatu bazajya biga mu Kinyarwanda, bugacya hakaza undi umusimbuye agahita avuga ati guhera mu wa mbere ni ukwiga mu Cyongereza. Uri kubyumva? Undi akaza ati abarimu batize uburezi ni mugende. Uyu mugabo akubwiye ukuntu yabaye umwarimu kandi yarize la science, nanjye nabaye umwarimu narize lettre. Ejo umuntu akavuga ati abarimu batize uburezi mugende. Ntabwo ubacungira kuko umwarimu ameze, ntabwo uri gucungira ku kimuvaho. Wakagombye uvuga uti umwarimu abanyeshuri batsindwa imyaka 2 mu mwirukane. Icyo gihe kirashoboka. Icya kabiri, izo mpinduka icyo zakatuzaniye nyine ni ukugira ireme ry'uburezi, kandi ireme ry'uburezi buriya ntuzarata inkongoro, jya urata uwo yonyeje. Abantu biga ngo bizagende babashe kwitunga kandi bakorere leta neza.
warabyumvishe ngira ngo Tushabe akiyobora RSSB avuga ati mfite abakozi badashoboye bize hehe muri assist muri rya reme ry'uburezi urabyumva n'ahandi ubu ngubu hari amakampani yigenga yandikira abantu CV bafite lisansi iryo reme ry'uburezi se ry'umuntu urangiza lisansi adashobora kwikorera kwandika ibaruwa isaba akazi atazi uko bakora CV niri so zaminduka zagomba kuvuga ngo turashaka ko usohotse urangije muri ibi abashobora gukora ABCD ntabo rero tubibonera hano hanze rero nta kindi tubibonera hano hanze zaminduka icyo zazanye muri iyi myaka 20 n'ingahe abaminisitiri bari maze kurenga 10 na bangahe bose kuza umubare w'abaminisitiri iki kibazo abantu bakunda kukivugaho nawe wenda n'abafite ibyo banenga leta urumva bo bafite ibyo baba bafite ikosa ryose bafite aho bafatira yego baba bagize imana babibonye bakunda kuvuga n'abandi ariko n'abaturage basanzwe ngo ikintu kirebana n'ireme ry'uburezi ngo kicwa na ba minisitiri ngo umuntu aho mu myaka 27 ngo hamaze kuba ba minisitiri 20 na ariko icyo kibazo utibihurira he aba minisitiri benshi ufite niyo ya mbere igiramo impinduka sibyo ibyo rero nabyo bitera instability muri Minadef aba minisitiri ntibaragera no kuri 4 sibyo ariko bari muri Minedike dufite 10 na bishatse kuvuga iki rero bishatse kuvuga ngo iyo bahindagura aba minisitiri bo muri iriya ministeri kuko niyo ya mbere bivuga ngo byerekana agaciro igihugu giha uburezi kubera ko uzi neza ko aho kugira ngo ibintu bihungabane wa wundi uriho mu dukosa duke niba ari utujyanye na management cyangwa uduke hatarimo ubuswa cyangwa umutima mubi no kwanga igihugu wakagombye kumureka akaguma muri service akikosoreramo kuko twemeranye ko mu Rwanda nta hantu abantu badakosa ariko se mu madini ko musenyera abaho akavaho apfuye nuvuga se ko ibi byose ababikora neza so iyo instabilité toujours instabilité kutaba ibintu bihamye ejo uzanye ikigo uti babo WDA none ubu noneho byabaye bitatu REB yahindutse harimo RISA harimo RBB RREB ibintu nk'ibyo ibyo bintu byose none se nka WDA imyaka yamaze ahangaha utwo tuzi kwizatuzanira abakozi ubuze ko leta y'u Rwanda igitumiza imbabura zo gutanga muri Kamonyi zavuye mu Bushinwa ari IPRC ari WDA ibyo nayo motivate yakoze iki kuba tutemera ko ubundi tagete kunko bivugaga guide standards yagobye kuvuga ngo turashaka ko muri uno mwaka abanyeshuri basohoka bazaba bari capable yo gukora iki niki tutagitumiza imbabura mu Bushinwa my dear icyo ni ikimenyetso ntago wabikwepa urabyumva niba nkubwiye ngo Tushabe muri RSS biravuze ati mwumva uburenganzira n'iro critère kuko abo mfite ntibazi gukora ejo nanjye nkakwereka imbabura ibihumbi 90 byatanzwe Kamonyi bitumizwa mu Bushinwa Ntuzibwo niba dufite tageti niba tudafite abantu badukorera izo mbabura turakora ikisi so bishatse kuvuga ngo guhindagura abantu atari ku nyungu ndongo mfite ntabwo bari ku nyungu za bwa burezi turi kuvuga ngo uvanyeho ngo ushenyerebu WDA hakazamo n'ibindi bintu bigenda byivanga no kubihindura hari inyungu ziba ziri inyuma tutazi kuko bigeraho uburezi bwagezeho buzamo na za ruswa buzamo n'abarimu babaringa buzamo ibintu byinshi cyane amasertifika izo mpinduka rero ubundi zagombye kuba zigamije ngo uyu tuzanye nuduhwa umunyeshuri urangije umeze atya apana uza kutwubahiriza amabwiriza apana uturuka mu ishyaka runaka hahozeho uwo muri PR dushyizeho PSD ngo ministeri ihinduka yo guhindagura abantu par rapport ya appartenance politique n'ibyo sibyo ariko se ibyo yagombye kuba inshingano ni ibintu uzi baba bicara bakavuga bati mu myaka ishize hariho abaminisitiri bo muri FPR ureka dushyiremo muri Green Party nuko bigenda oya n'urugero nari nguhaye ariko ntabwo abaminisitiri bahinduka hagamijwe kuvuga ngo turamusaba iki niki mu bijyanye n'uburezi uyu muminisitiri uje turashaka ko ahindura iki niki abanyeshuri bakazamera gutya abarimu bakazamera gutya ntabwo ari cyo baba barebye so ibindi ibyo bapfa n'uvuyeho nibyo basabuje ntabwo tageta bari ubwo burezi turi kuvuga niyo mpamvu azana bagahita avuga ati no
njyewe nagiyeho ngiye gukora ibi ngibi niyo Mutsindashyaka niwe wazanye kwenda kwiga mu cyongereza hari umugani yigeze kuvugira hano hepfo Paris avuga ngo ukunda urwagwa n'imineke yenga amazi uwo mugani yarawuciye ukunda urwagwa n'imineke icyarimwe yenga amazi yashakaga urwagwa arenga ariko n'imineke arayikunze yariye imineke yenza amazi Mutsindashyaka niwe wazanye kwigisha mu cyongereza ko ni ufite muri izo mpinduka nicyo cyari gikaze cyane so numva ngo bashobora kuba baramuzanye kuko bazi ko we n'ubundi kuko yaravuye mu mujyi wa Kigali ngira ngo turamuzi n'umuntu uzwi cyane Theoneste Mutsindashyaka ni umuntu bari bazi neza ko iyo je ibintu byabishyiramo imbaraga umugaga bigakorwa wenda baravuga bati wari uriho ukunda amahoro abantu bayoboye ni benshi bati niba habayemo biruta ngira ngo ni benshi cyane bakavuga bati uyu nguyu kubera ko yoroshya izi mpinduka ntarazishyira mu bikorwa ku buryo bworoheje noneho Mutsindashyaka araza ashyira icyo cyongereza kwa kundi ibyo badewe nanjye nabaye trainer w'abarimu ariko ukabona ibintu ari nko kugira gute utamenya so rero urumva iyo tageti ntabwo ari byo ko abari ukuvuga ngo turashaka roreya urangije umeze utya uzagira atya tugabanye abize mu mahanga tugabanye gutya urumva ariko yakagombye kuba tageti Rugema ko wagira ngo mu Rwanda ikibazo kibanze cyabayeho gikomeye cyane cyishe uburezi nuko guhinduka k'ururimi guhinduka k'ururimi byabigizemo uruhare runini cyane mu gutuma uburezi butagenda neza kuko ururimi ni veicule ni umuyoboro w'uburezi ubundi iyo uri mwarimu w'imibare wigisha imibare mu cyongereza ubundi buri mwarimu w'amasomo abiri uri mwarimu w'icyongereza n'imibare kuko niwe waba uzi imibare yayindi yakuzamurika kujyana mu cyogajuru ariko utazi icyongereza kandi ugomba kwigisha mu cyongereza ntabwo wabasha kuyigisha ni ukuvuga ngo niba umuyoboro w'uburezi umuyoboro ni ukuvuga inzira niba inzira ugomba kunyuzamo uburezi utayizi rero biragoye kuba ubwo burezi wabugeza aho ugomba kujya nk'uko ubyifuza kuko inzira ntuyizi rero kuba habaho n'ubu biracyakomeza kuba habaho guhindagurika k'ururimi rugomba kwigishwamo nicyo kibazo gikomeye ubundi impinduka ubwazo muri rusange ntabwo ari mbi ariko impinduka mu burezi ni mbi ubundi uburezi ni contre changement uburezi bugomba kugira icyo bita continuité ubundi uburezi ntabwo bujyana na revolution revolution éducationnelle ubundi ni concept itabaho impinduramatwara mu burezi impinduramatwara ishobora kubaho mu butegetsi ariko ubutegetsi uburezi bukaba sauvegarde je dirais privilégié niyo wavanyeho ingoma gica yiba amafaranga yica abantu ariko uburezi bufite umurongo urahindura ubutegetsi ariko uburezi bugumane kandi hari ibihugu duturanye sindakunda kuvuga Burundi ariko mbona bitangiye kuza tuzongera tukabana neza system ya education y'u Burundi iyo nkuru nziza yigiyemo ndayishimiye n'ubu ni igihari ariko twebwe ndakubwiye ngo buri ministre system icya kabiri icyongereza ubundi impinduka yagombye gupangwa system cyangwa habaho impinduka nkeya mu bintu runaka nyine n'ukwamanda n'ukwapudetinga nk'uko yabivuze ariko reka nkubwire uzanye icyongereza ngira ngo ni 2009 n'abaturena ngira ngo 2012 na 3 twigishaga abarimu icyongereza turi abantu barenga 1000 abanyarwanda ari 100 nuvuga ngo uhimbye n'abaturena ntabwo ufite b'abanyarwanda urabyumva ubwo abenshi bari abanyakenya abagande n'abatanzania n'abaturena ntabwo ufite ntabwo wateguye noneho urahindura abarimu 90% bari francophone ugashaka uwo mwaka umwe pana umwaka ntawo batanze muhite muhinduka anglophone ibyo si kubitekereza ubwo wowe ari umunyeshuri byose yiga mu gifaransa abarimu bose benshi 90% bari aba francophone wagombye kubanza ugatekereza uti kugira ngo aba bantu bahindure bavane muri francophone bashyira muri anglophone bangana gutya ku burezi bumeze gutya
ese fite ibi bizagenda bite? Nicyo cyagomba kubanza gukorwa. Imyaka- Impinduka simbi ariko impinduka zihutiyeho reka ikibazo tukigumeho gato. Ikibazo noneho imyaka 11 irarangiye systeme y'ururimi rw'icyongereza nakwibaze se byatangiye mu kureba kwanyu iyi systeme y'ururimi rw'icyongereza yarafashe urambaje yarafashe mu mitwe y'abantu ariko ntiyafashe mu myitwarire. Benshi baracyatekereza gifrancophone. Hari ahantu muri Jarama unatekereza gifrancophone gute? Yes, n'icyongereza gisoma mu gifaransa. Bakavuga ngo iyi ni challenge. Challenge defi mu gifaransa akaba bizi ko byitwa challenge ariko akayitwa challenge. Ubwo si uvuze ngo challenge challenge akayivuga challenge. Urumva n'ibindi byinshi bavuga ngo manager w'akabari manageri. Ari ahantu umwana ni Jarama abadepite bagiyeyo ndaza kubwira na sida yabaye kuko icyo gihe nari menta muri Ngoma. Uwo murenge wa Jarama abadepite bajyayo ni naho bari babanje kunyohereza. Bagiyeyo bati umwana ajya ku kibaho, umwana wo mu gatatu bati twandikira imibare mu magambo y'icyongereza. Atangira 1 W A na I 1 ayizi mu mutwe kuyandika biramunanira. Abadepite baraho yiga mu wakangahe mu gatatu basetse. Umwarimu nawe wa undi byacanze za mpinduka zacanze ahubwo atari ko se murinda museka. Hari umwana wanyu wiga muri bene aya mashuri, abanyu nituza aho biga mu bivangavanga kubera ko nta mwana wanyu uzabyigamo. Nabikubwiye ko mu mashuri yigengaho bafite umurongo ariko ako gatogo kaba mu mashuri ya leta. Urabyumva? Niba rero umwarimu aravuga challenge sibyo, umunyeshuri akandika 1 atangije wa urabyumva bikaza izo mpinduka bigakomeza. Donc nuvuga ngo abanyeshuri bose urumva tumaze igihe bamaze kuba francophone ariko urabyibuka no muri kaminuza no muri kaminuza ubushize barimo babivuga ko batabasha kucyumva kandi barakize no muri secondaire. So nuvuga ngo wa mwarimu francophone wafosinze guhinduka anglophone agakomeza agatanga matieri ariko yivuna note yari yaraziteguye mu gifaransa arimo arazishyira mu cyongereza bimugoye. Yajya imbere byo no kubivuga bikanga n'umunyeshuri bikagomeza gutyo tugacungana no kuba ikizamini matieri. Byo tubyumve matieri yajya mu kizamini cya leta agakora uko yabihawe akabisubiza agatsinda akajya kaminuza ariko toujours za mankoma zigihari. So rero nuvuga ngo turi igihugu cyahindutse anglophone je dirais mu mutwe ariko mu migirire igifaransa kiracyakomeza. N'ubu uvuze uko myimbarutse uyu munsi wahita ubona abantu bose bisubiriye kuba gifrancophone. So byaje nk'itegeko fete ariko nibyo nahoze nkubwira byo guhindura systeme ntabwo kuzana kwigisha mu cyongereza byari ku nyungu z'uburezi, byari ku nyungu za politiki. Niba tugiye kwakira cogamu kugira ngo twinjire muri komesa tugere ibintu byinshi kubera muri EAC ibintu nk'ibyo ntabwo kwinjira muri Commonwealth kiriya gengira ngo u Rwanda rwatekerezaga ibyacu. Inyungu za politike zije kwivanga n'iz'uburezi ubundi byagombye gutandukana kuko iyo biba ku nyungu z'uburezi ariko ibintu byari ariko kare byarasobanuwe. U Rwanda mu karere rurimo sibyo ruturanye na Tanzania ruturanye na Uganda Kenya iri ruvutse ubuse ndimo kukubaza ibyo bihugu ntabwo uretse gatokubaza ubutegetsi buravuga buti rero kubera inyungu z'ubukungu ururimi rw'icyongereza ni ururimi shobora kuba ururimi rwa diplomasi ariko ni ururimi cyane rw'ubucuruzi. Bati twinjiye mu bintu birebana no kuzamura ubukungu bw'igihugu. Abanyakenya abatanzania abanya-Uganda bazinjira hano abongereza abanyamerika tugume turi muri systeme y'igifaransa bizara ni gutyo ndakubwira ko ari byasobanura. Kubera icyo ubibona muri sanse ya politike kuruta kubibona muri sanse y'ubukungu. Ubukungu nabwo bijyana na politike ntabwo byose ibyo ntibyagombye kwa affect uburezi. Niba ushaka ko abacuruzi bacu bamenya icyongereza bajya za Dubai shyiraho amashuri y'abakuzi promotinga English clubs urabyumva
urabizana ku mwana w'uruhinja. Umwana w'uruhinja niba ufite viziyo mutegure kuba bilingue, wisiba igifaransa pour de bon, zana icyongereza azamuka zizo ndimi zombi. Ariko niba ari ku nyungu z'ubucuruzi na Tanzania na Uganda, nta gihe ibyo bihugu bitabanye, sinzi imyaka bimaze, ariko byaturanye kuva kera. So niba ushaka ku nyungu z'uburezi, zana icyongereza bijyanirane n'igifaransa, umwana arangiza ari bilingue. Ariko wijugunya kimwe nguzanye ikindi ngo ku nyungu z'ubukungu. Inyungu z'ubukungu niba ari ibyo ushaka, gerageza abarangije cyangwa se wa mugani urangije secondaire, abo niyo training. Hari dufite abari abameya n'abari abiga bakuze, ajye muri iyo formation y'icyongereza, kuko icyongereza hagati ya 3 n'amezi nibura 6 ubu kimenye uri free, aricyo cyonyine wiga. Ariko wijya kurwana n'icyongereza ku mwana ukishaka no kurwana no kumubwira niba ari ST sinzi ukuntu bayita ibijyanye na geography, ajya kurwana n'ibijyanye na biology, icyongereza azakigukwacho ku nyungu z'ubukungu wakiga nyuma. Kuko abantu bose bari muri PSF b'abacuruzi bajya mu nama mu Bushinwa za Dubai, bakigiye hanze, bari gupromotinga ayo centre de formation en langue. Ariko n'ubundi nta n'inyungu mbona yo kugira ururimi rumwe kuzijyana zombi za Kameruni zikijwe no kugira ababilinguals. Ikibazo tugitinze, ariko reka duse nkaho tuvaho. We Rugema, hari ikibazo iki kirebana no kwigisha education for all, uburezi kuri bose. Ikintu hari abantu bamwe mu bantu bakunda babasesenguzi bavuga ko abana bose batari kujya mu ishuri kwiga iyi ngiyo bita l'education classique, no kuvuga kujya mu ishuri bagatangira bakwigisha ABC. Inyungu twabonye muri education for all, uburezi kuri bose, ni izihe? Ese haba harimo wenda ese ubundi leta yaribeshye cyangwa ni ibintu byakozwe mu buryo butari businzi? Kuri education for all ntago leta yibeshye. Leta yahubwo yakoze ikintu kiza cyane, ahubwo uburyo abagomba kwishyira mu bikorwa bayumvishe nibyo byagoranye. Ariko leta kuba yaravuze ko hajyaho education for all byagize akamaro kenshi. Umubare w'abana bo mu muhanda bakunda kwita inzererezi waragabanutse cyane. Umubare w'abantu rwose ubona babayeho mu buryo bw'ubujiji waragabanutse cyane. Ushobora kubona umwana warangije muri 9 years basic education nta kazi afite, ariko nibura afite agasuku. Nta kazi afite, ariko nibura azi no kuganira neza, atari ba bantu ugera muri quartier ukabaye bati iyi ni quartier y'ibisare, ni quartier itabamo ishuri, ibamo abana barenga 80% batigeze biga. Kiriya kintu cyo kuzamura umubare w'abana wo kwemera ko abana bose bajya mu ishuri, kiriya cyo cyabaye ikintu kiza cyane. Ahubwo ikibazo uburyo education for all wa mwana ariko akanamenya no gusoma icyapa no kuvuga nako Kongereza, tugere mu rwego ruri academic. Yego, twinjiye mu rwego ruri academic. Rero twinjiye mu rwego ruri academic, habaye akantu kameze nko kubeshya abana, kameze nko kubeshya abanyeshuri. Niba nize nkiga imibare na physique, buriya abantu kera bigaga math physique bigaga amasomo 6: math, physique, biologie, chimie, géographie n'igifaransa cyangwa icyongereza. Buriya mbere habagaho biochimie francophone, biochimie anglophone. Donc wiga muri anglophone ibyo byose akabyiga mu cyongereza, akaniga n'igifaransa nk'isomo. N'uwiga muri francophone ibyo bintu byose akabyiga mu gifaransa, akaniga n'icyongereza nk'isomo. Noneho ibaze umuntu wize ibyo bintu byose yarangiza yagira amanota 1.9, ugahita uvangagize diplome. Kugira ngo umuntu agire 1.9 yarize math physique, aba yaragize muri math, ni ukuvuga 0, aba yaragize 0 muri math, 0 muri physique, 0 muri biologie, 0 muri chimie, akagira utuntu agerageza mu cyongereza n'utuntu agerageza mu cyangwa mu gifaransa n'utuntu agerageza muri geography. Ugahita umukubita diplome ya 1.9, agahita ajya gushaka akazi yanditse biochimie.
kandi ikizami cya biology cyose yaragitsinzwe kwa ko ka geography koroha n'icyongereza n'akongereza akagira muri bice 9 agahita mu diplome agahita ajya no kwiga muri YELKA cyangwa mu yindi kaminuza yariyo yose agahita oya nagarukiye n'urugero agahita ajya muri kaminuza YELKA cyangwa INL cyangwa indi yariyo yose ko muri INL naho aba privé babaga bemewe nubwo waba utarabonye bourse ejo bundi agahita aba licencié agahita akora iki agahita aba umuntu ushinzwe uburezi mu karere cyangwa se agahita aba directeur w'ikigo cy'amashuri akaba directeur w'ikigo cy'amashuri yaragiye kwiga muri kaminuza afite 1.9 yaratsinzwe amasomo yose atayazi none se uwo muntu biragoye kumwitegaho umusaruro ugaragara kubera iki kubera yuko hagenderwaga kuri standard ya buri mwaka yo kuvuga ngo uyu mwaka muri math physique twafatiye kuri 1.9 muri biochimie 2.2 n'ibindi abantu bajya kwiga muri kiye bafite 2.2 n'aba engineer agronome bize muri zayi 2.6 gutyo ku 11 muri scientifique kandi no kuvuga ngo rero kubera iki kubera yuko hatari standard yo kuvuga ati education for all yaba ari muri 9 years yaba ari muri izi bita ngo schools of excellence ariko uzagira 50% azabona diplome utazagira 50% ni byiza azaba yarize ariko ntabwo azagira amahirwe yo kubona diplome azongera asubiremo kugeza igihe azayibonera nibimugora yo ashaka ubundi buzima kandi bishoboke ariko ntumubeshye ngo agize diplome kandi mu byukuri nta yagize ataragize nibura n'amanota 20% mu bizami yakoze aho niho havukiye ikibazo gusa philosophy ya education for all ni nziza cyane ahubwo twagera kuri cya kintu noneho cya score umutsindo sasa noneho bihagaze bite kugira ngo umuntu scoring ubwo noneho nabonye rebu hari ukuntu bayitandukanyije bashyizemo noneho council imwe ishinzwe ibizami uzi ko na mbere habagaho National Education Examination Council wenda izongera ibisubiremo noneho habe inota ry'umutsindo rigomba kuba riri hariya twe tugahangana naryo kugira ngo turigereho ntabwo tugomba gukora ngo noneho bitewe n'ukuntu situation zimeze inota ry'umutsindo ridecidwe ahubwo ngomba kuba mvuga nti data yabaye docteur kubera yuko kuva kera yatsinzaga kuri 70% kuva kiri umwana nanjye kugira ngo nzabe docteur cyangwa umunyamakuru cyangwa umunyamategeko iriya 70% irantegereje kugira ngo nzabone diplome isanzwe iriya 50% agomba guhatana byanze bikunze nyigereho kare ikintu kirebana n'uburezi kuri bose abantu wigeze kutubwira umudepite abadepite babwiwe n'umwarimu batabana banyu ntabwo biga harazwi ni mu karere ka Ngoma ni 2011 yego niki gikenewe ngo 9 years basic education 12 ubu ni 12 bibe ikintu ese ni ngombwa ko umwana wa ministre ajya kwiga hariya kugira ngo ireme ry'uburezi ryaho rimenyekane rigira imbaraga cyangwa wenda umuntu nkuko ugeze kuba hari ministre twahuriye mu kiganiro abati yo ngiyo ntabwo ikwiye kuba excuse umuntu ajyana umwana we abashaka sibyo twari tubifatiye ku rugero rw'icyo Rwanda rwifuza kuba cyo Singapore ya Afrika ariko hariya abana baba ministri biga mu mashuri hariya ya public ya leta hakenewe iki ese hakenewe ko ministri oya reka yigisha hari umwana we cyangwa hari ibindi bikenewe biri tekinike ariko erega ibyo tuba dushaka ngo abanyarwanda bumve ukuri kw'ibintu tureke kubeshyanya niba rero upanga education ukayipanga utazashyira mu wawe nawe urabyumva ese koko reka nkubaze restaurant utariramo uzaya standards z'igikoni niba teka ibyica abantu wowe ntujye uharira icyo bishatse kuvuga so ntacyo byaba bitwaye umwana kuko kera twe twiganye nabo bayitewe abana babanse karije twariganaga aba bakoroneri ntacyo byaba bitwaye so niba upanga uburezi buzima nuko bwakagiyemo n'uwawe ariko niba uyu munsi dufite igiciro cya 12 years basic education tukagira école d'excellence tukagira école privée tukagira école internationale ubwo si ibyiciro bine none umubyeyi akihitiramo ariko abapanga bahembwa muri budget y'igihugu n'imisoro y'abaturage bapanga ibya nayini gusa
aho badashobora kujyana y'umwana we. Ibyo byose dustragoringa, niba umwana yanditse 1 muri homework bamuhaye cyangwa mwarimu yabyanditse nabi, umubyeyi najya kurira muri mwikaye ya homework y'umwana we azahita avuga ati ha hantu nta kintu bari gufata, ariko arabipanze ashize hariya. Ni yihe mekanizme yindi yatuma amenya ibihabera? Ntayo. Kuva rero ngo ndabizi ni igihugu kigenda ku mategeko, cyubahiriza uburenganzira bwa muntu, wemere kwigisha umwana aho ashaka, ariko muri nayini mwana wavuze muri nayini n'uwa gitifu w'akagari ntahiga ngo aya minisini yasiziye. Okay. muri nayini biragoye kugira ngo uhasange umwana wa gitifu nibura w'umurenge, ntibishoboka. Ubwo ayo mashuri yapanzwe. Icya kabiri yavugaga mass education, kuvuga ngo abantu biga ari benshi. Yagusobanuriye kumva ngo standard ntuzi ngo biterwa n'igihe, biterwa n'uko umwaka byagenze. Nuvuga ngo twebwe duhorana target yo kuvuga ngo gutsinda diplome zizatangwa zingana gutya, batsinda ikizamini batagitsinda. Yavuze 1.9. Niba baba bagitsinzwe cyane n'uwa 1.2 azayibona gutese. Hagombye kubaho kategori vuga ngo twakoresheje ibizamini abanyeshuri 40,000, ya 70% yabonywe n'abantu 20,000. Abo nibo bazajya muri za kaminuza yaba ya leta yaba ya hehe. Abakurikiyeho barabona diplome zibatunga mu buzima busanzwe. Abasigaye bahabwa certificate ko barangije ya myaka, bemerewe kuba basibira aho bashaka, bemerewe kuba basaba akazi, akaba umunyonzi cyangwa akaba umumotari, cyangwa agakora ku cyuma gisya, ariko yijya kwivanga ngo yinjire mu ishuri rimwe na wa wundi wagize ya 70. So rero twebwe tubaho, urwamugani yavuze ngo standard twebwe n'umwaka. Uyu mwaka hatsinze bakeya, ubwo nabatsinzwe turabafata. Uyu mwaka hatsinze benshi, ni wari watsinze turamusiga kubera imyanya dufite. Ntabwo byagombye kuba gutyo. Hagombye kuba ari standard zuvuga ngo target ni yihe. Turashaka umuntu umeze ute, watsinze ate, mu gihe runaka tuzaye tumufite. None twebwe turapanga standard ziraza zitewe n'umwaka. Ubu ngubu singenura ndateganya ubu twabaye covid iteza ibibazo muri education. Mu kwa karindwi ibizamini biratangira. Turabizi ko bazatsirwa kuko ntibizi igihe kingana n'ibindi. Nta n'icyakozwe ngo igihe cyatakajwe kigaruke. Byanze bikuze bazatsindwa. Ubwo none bishatse kuvuga ngo n'uwa 1 n'igice kimwe ashobora kuzayihabwa. Waranyumva? Ariko tuze ko umwana ntaware yabigizemo ni covid. Oya, ubu twagobye kugira target tuvuga ngo hazatsinda umeze utya, ibizamini bimeze bitya, byakosoye bitya, hatsinda abanaba. None kubera covid hagatsindwa benshi, bagasibira. Ibyo ni ibisanzwe. Urabizi ko hari igihe cyaro kigaga umujyi utiga, wigeze wumva bavuga ati abo mu mujyi tubongera igihe se kandi bazakora ikizamini kimwe. Ntubu hari se ntubyo bireba. Hari icyo wigeze wumva gikorwa cy'amezi abo mu cyaro bize umujyi wa Kigali utiga, hari ingamba wigeze wumva ku bijyanye n'ibizamini ko bazakora bimwe kandi batarize igihe kingana? Ubwo se ariko ako karu nawe ubona byumva. Turimo gusoza ikiganiro, turi nacyo kibazo cyanyuma. Wewe nk'umwarimu iyo mutegura imfashanyigisho, uri mu kigo kibikora, bisoza bimeze bite? Utubwira ukuntu bigenda iyo murimo gutegura tuvuge za module za ni ibintu mukora ku buryo wowe wicara ku bwawe ukavuga uti wow, ibi bintu ndabiteguye bigiye kugenda bigirira akamaro bariya ngiye kubiha, cyangwa uravuga uti ndabishyira kuri standard igihugu gishaka tutitaye kubirimo kuri content? Hari uburyo bubiri, biterwa na commande dufite. Hari umuntu utubwira ngo ndashaka ko munkorera module, tuvuge wenda urugero yo kwigisha yigisha icyongereza abantu bakuru, module yigisha icyongereza abantu bakuru. Hariho n'umuntu uza akavuga ati yewe mfite ishuri rya maternelle kandi nifuza yuko abana kuva maternelle kujya P2, ubu nibyo bigezweho, kuva muri maternelle kujya mu wa kabiri ubanza bigezweho ko biga mu Gifaransa. Ndabafite ariko nta n'urupapuro na rumwe ngira ruriho matière y'Igifaransa. Ese mugira du programme? Bafate se mwaba mufite du programme ngo muduhe tugure? Ubwo tubaru twa Mineduc? Oya, ntago baru twa Mineduc. Mineduc na programme z'Igifaransa igira muri primaire. Zigisha amasomo mu Gifaransa muri primaire. Oya, ntago zihari. Noneho twe uko tubigenza, noneho turamubwira tuti ese urifuza ko abana bawe
urifuza ko abanyeshuri bawe bazajya bavuga igifaransa neza neza, tukageranya noneho nk'amashuri y'abanyamahanga wenda école française école belge gutyo, akavuga ati nacyo cyaba gikomeye, mugabanyeho gato mushyiremo agafaransa kari hagati na hagati. Icyo gihe tukamukora porogaramu ibi bitewe n'ibyo yifuje, irimo agafaransa korohereye ko kugira ngo yibonere amafaranga. Hari n'uvuga ati yego ndashaka ko abana banjye bavuga igifaransa nk'abo muri école belge, ku buryo n'uzajya ashaka kureklasa yava avuye mu wa gatanu primaire, umubyeyi yabonye agafaranga ajya muri école française cyangwa muri école belge cyangwa ahandi ajyayo, nawe tugusavinga bitewe na demande yawe. Ibyo murabikora bya byose mukora na recherche, mwaba mukurikira ngo mumenye nk'ingaruka byaba bigira ku bana? Ingaruka bigira ku bana, ingaruka bigira ku bana nuko hatariho learning targets zimwe, hatariho intego rusange zimwe. Ubundi haba hari intego rusange zakozwe n'igihugu, ari we utekereza politike y'uburezi, noneho za ntego rusange mwebwe kugira muzigereho mugakora noneho izindi noneho ntego nyinshi cyane zishamikiye kuri za zindi kugira ngo mugwe kuri iki, kuri ya ntego rusange. Kubera ko rero nta ntego rusange iba ihari, kuri ubwo buryo dukora iki, dushaka intego rusange zo mu bindi bihugu zihoraho ziriho zamaze igihe kinini, noneho akaba arizo tugerageza kureba tukazadapta n'ubuzima babayemo, ariko zikatwenspira. Ntabwo duterura ngo dufate ibyo mu bice mu Faransa dukubita aho ngaho, ariko biratwenspira noneho bikadufasha kugira ngo dukorere ba bantu za programme. Rero wa mugani nkuko bavuze ko tugiye gusoza ikiganiro, numvaga wanyemerera nkagira umuti na propose. Iyo reka nkabanza nkamwunganira. Yego kare. Yego ntacyo. Wongereho iminota ntacyo. Hari utuntu tubiri shaka kumwunganiraho. Wari umaje uti bigenda biti. Ngenda biheruka. Abo mu wa kane donc igifaransa, kubera ko REB nta programme y'igifaransa ifite yiri ya myaka. Wowe ufite nta nacyo muri primaire. Igifaransa kigwaga mu wa kane, igifaransa ikigwaga mu wa mbere, ubu kijya mu wa kane. Icyari mu wa kabiri kikajya mu wa gatanu, icyari mu wa gatatu kikajya mu wa gatandatu. Abyumva ufite n'ukunguko agatabo kabonetse umwarimu nuko abyifashishamo, ariko nta mabwiriza hari kumva nta programme. Wabuzi nticyaba kibitera ku buryo ibyo nta programme ihari, habura iki? Oya ntago nakimenya n'ubushake buke, kuko nakubwiye ngo abafrancophone nibo benshi mu gihugu, ufasha abarimu 20 ukabashyira ahantu mu kigo tuvuge wenda iwacu ka Busunzu, bamara ukwezi baguhaye programme. Kutabigira prioritaire, wowe ufite usanga ari nkaho hari indi agenda. Za macoline na za comprendre s'exprimer zagiye, nazo zaboneka uruge zagiye, nazo zaboneka. Hari nk'umwarimu w'umufrancophone ugafite, iyo uyibonye uzabaye zahabu, iyo uyibonye uyibika kure kugira ngo utazanajya nk'ahantu ukayibagirwa ntuzongere kuyibona, ikagufasha noneho gukora iki, kugenda utegura twa tundi tugiye dutandukanye, ariko ntabwo zemerewe kwigishirizwamo. Ntabwo byemewe, ariko udafite ikindi nta cyane muri leta kwigishiriza muri leta byaba ari agahomamunwa gatana. Reka kubera kandi uretse gato nta gahomamunwa kubera ibyigeze gucibwa mu 2009 byaraciwe, ariko icyongereza cyaje, ariko icyongereza byaraciwe byose Mineduc yaraje irabiyora mu bigo by'amashuri, irabitwara byose. Sinzi aho byagiye, bati ibi bitabo biracitse ntabwo bizongera, hagiye kuza ibitabo bishya, ntabwo byemewe. Ariko nk'umuntu ufite ikigo cya privé, iyo aba inspector, niyo mpamvu iteka abantu baba hibihibikanira kujyana abana muri privé. Nk'umuntu ufite ikigo cya privé, yaba inspector baje kukubaza, barakubaza bati ugendera kuri iyi programme, mu magambo ukayivuga akayandika, ufite ibitabo bingahe ukabivuga, ufite library imeze, ufite abarimu bangahe, gutyo. Ariko ntabwo baguha warning ngo ibi bintu bya comprendre s'exprimer za macoline ntabwo tuzishaka. Oya, muri privé wanabyigisha nta kibazo, ariko muri leta birahari ibindi bitabo bigiye bitandukanye biza buri mwaka.
buri mwaka hari agatabo k'igifaransa gasohoka ejo hagasohoka ikindi gutyo Karege turasoza hari aho wari umubajije ahantu yakusobanuriraga nk'umwarimu nabonye mu by'ubwarimu ndenze ahubwira ati standard uyu umuntu agukoresha yo komanda akavuga ati shaka umwana umeze nk'uwa Ecole Belge cyangwa se shaka uringaniye shaka umeze gutya dore ikimenyetso tujye tugendera kuri facts niyo mpamvu umwana iyo ahinduye ikigo par raporo y'urwego rw'icyagiyeho rimwe na rimwe bamusubiza ari n'uwo basubiza mu wa gatatu yarageze mu wa gatanu parce que aho yigaga ntibiga nka hahandi so dufite igihugu muri cadre y'uburezi dufite igihugu kirimo abanyeshuri bo mu wa gatanu ushobora kugenda ugashyira ku murongo ugasanga nabo ubwabo barimo amakategori dufite umunyeshuri uri muri 9 mu mutwe we ari mu wa gatandatu 9 ibyazi bingana nk'iby'uwo muri 6e primaire wo mu kindi kigo ntundebe nabi niko bimeze urimo urabyumva umuntu uri mu wa gatandatu uri mu wa gatandatu ku kigo tuvuge nkunda kuvuga Gatsirima tuvuge Gatsirima muri Kiyombe umusiziye mu wa Gatsirima wo muri 9 muri 6e secondaire ubushobozi bwa mu mutwe ushobora kumuzanira ikizami cya P6 Kigali parent kikamunanira cyangwa wamuha icya troncome cyo kuri Sainte Famille kikamunana kandi wari mu wa gatandatu kubera iki birazenda bihure na ya 10 cya kimwe cya 10 kigomba gusibira numva ngo imitsindire ya Gatsirima si ya Sainte Famille si ya Kigali parent so kandi bose bagomba kwimura nibura 90% uracyumva bose ibyo bigo byose byo mu Rwanda bweyeye nuzahara handi yitwa niba ari imaso muri Nyamagabe umwana waho we wasize primaire abarutwa n'uwa materineri wo hano Kigali muri ibi bigo byigenga so kubera iki bose barwanira ntabwo ari gukabya nuko ahantu imaso reka masubiremo ho byo nagahuma munwa kuko na RDG muri inspection nigera ku kigo ihamagara aba inspector bakayisanga mu nzira ntizi bihabera urumva ikibazo gihari kimeze gitaho ngaho ku buryo umwana wiga hano muri Gardienne tuvuge wenda muri Zirondere arusha umwana waho uri muri green waho ntabwo ari amasomo yose ntabwo ariko wenda dufashe nk'icyongereza tuvuge abamurusha rwose warugiye gutanga inama ari naho dusoreza ikiganiro inama natanga rero ndatanga inama ebyiri inama ya mbere nuko leta yashyiraho icyo bita intego z'imitsindire igashyiraho icyo bita pass mark amanota y'imitsindire yanditse mu itegeko asohoka mu igazeti ya leta kuko burya guhindura itegeko ntabwo ari ibintu byoroshye iyo ryasohotse byaremejwe Perezida wa Repubulika akarisinyaho rigasohoka ntabwo ejo mu gitondo bakugera ministre ngo nuko uvuye kwiga Harvard uhite urihindura oya ariko iyo byasohotse mu itegeko bati mu Rwanda birazwi ko kugira ngo umuntu abone urupapuro rw'umutsindo runuru abagiye yagize amanota ya naya byanditse ndetse no mu itegeko irinire icyo gihe ko itegeko rirubahwa abantu bose ahubwo bahihibikana kugira ngo barikurikize icyo ni icyambere gushyiraho icyo kintu cy'intego y'imitsindire icya kabiri u Rwanda rwakoze ibintu byiza cyane tushima bijyanye na decentralisation kwegereza ubuyobozi n'ubushobozi abaturage ariko noneho Mineduc yo uburezi bwo bugenda buba centralisé donc ibindi byose biba décentralisé uburezi bwo bukaba centralisé ku buryo bigezaho abarimu bahabwa akazi nta kizami bakoze umuntu bakavuga ngo yemerewe umwanya utarigeze umuhana interview wasanga atazi no kuvuga utarigeze umuhana interview urebe niba yabasha kuganiriza abana nibuka yuko muri icyo gihe ninjira mu burezi imbere na mbere twari dufite n'ubushobozi bwo guha abarimu ikizami tukabaha ikizami cyanditse bamara gukora ikizami cyanditse tukabaha interview twamara kuba interview tukabaha n'ibyo twitaga micro teaching akanigisha byose vuba ati mu cyanditse yagize aya muri interview yagize aya mu kwigisha yagize aya none yagize 70%.
twabaga dufite icyo bita collegialite muri batatu, muri akenshi na kenshi yabaga ari abarimu babiri bo kuri icyo kigo n'umukozi w'akarere cyangwa w'umurenge ushinzwe uburezi, mukabaha ibizami biri serious, bamara kubitsinda noneho ikigo kigatanga ripoti giti twabonye abarimu 5 kandi twabonye bashoboye, none turasaba yuko akarere kabemeza kagakora iki, kakabashyira mu myanya y'abarimu, mugatanga n'amaresultat yabo n'ibizami bakoze. Icyo gihe umwarimu waramuhaye ikizamu ukabona ko ashoboye, waramushyize mu irushanwa. None ubu ngubu ahubwo REB mwebwe ibohereza liste y'abarimu nk'umwarimu uvuye i Nyamasheke akimuka kugira ngo aze kuza kwigisha kuri Camp Kigali i Nyarugenge, kandi i Nyamasheke naho hagahita uwa Kirehe nawe agahita ajya kwigisha i Nyamasheke, mu gihe Camp Kigali ubwayo yashoboraga kuba yahabwa n'urugero mu ishuri ryo ryose, yashoboraga kuba yahabwa ubushobozi n'akarere ka Nyarugenge, noneho igatanga ibizami, kuko nawe burya uri directeur w'ikigo ntago wakwishimira kurokita abarimu badashoboye, kuko wazaseba mu gihe batsinda, ntago warekita abarimu badashoboye burya uyobora ikigo cy'amashuri. Noneho iyo bikaba decentralisé, akenshi na kenshi n'abantu baza gusaba akazi aho ngaho aba ari abantu baturiye icyo kigo, bazaba banigisha n'abana bazi, kuko bundi bazi abereye oncle baturanye asanzwe azi, kuko barava bati mbere yo kwigisha Paul banza umenye Paul, umenye ibibazo bye, umenye imbaraga ze, umenye uko abaye, byaba byiza ubazi n'umuryango we, aho kugira ngo uze kubera ko REB yagusohoye kuri internet kohereza impapuro ku ishuri, ahubwo ugatsinda ikizami. Yego ntago bavanga turashaka bi Kigali gusa, kuko nuwafashe icyemezo cyo kuva Nyamasheke akaza akora muri Nyarugenge aba yiyemeje ko nanatsinda azanimuka, ugatanga ikizami gikurikije amabwiriza yose nk'uko abandi bakozi bo bagiye mu myanya bakora ibizami, noneho ikizami bamara kugitsinda ikigo kikaba gifite ubushobozi bwo gutanga ibizami, wenda kuko n'akarere kakakora monitoring kugira ngo barebe ko byakozwe mu mucyo, noneho bakemezwa hakajyaho abarimu bafite ubushobozi, kuko barahari. Hari abanyarwanda n'abanyabwenge, icyo cyongereza gishobora kumugora, kutavangwa abakongole bazi kwigisha kuturusha, abagande bazi kwigisha iki kuturusha, ariko abanyarwanda n'abanyabwenge, nta wajya kuvanga peuple iyi niyi ifite ubwenge kurusha peuple iyi niyi. Ahubwo ikibazo kiba kigoye nyine ni kwa kundi kubura, kubera kwa byazampinduka zagiye zibaho, atagize amahirwe kugira ngo iyo mibare ye ayigire mu rurimi rumwe, ayi mastering neza. Noneho rero icyo kintu habeho decentralisation mu burezi, inspection ziyongere, ubundi hanajyeho ikintu cyo gushyiraho standard y'umutsindo. Yitwa Rugema Henry, akaba ari rwiyemezamirimo birebana n'uburezi, akaba rero yari yatumiwe hano kuri Real Talk mu inshuro ya kabiri atumiwe kugira ngo aze adufashe aduhe igitekerezo cye ku birebana n'uburezi hano mu Rwanda. Wakoze cyane Rugema. Murakoze cyane namwe. Karegeya Jean Baptiste nawe ni umunyamakuru mugenzi wacu, ariko akaba by'umwihariko yarabayeho n'umwarimu anayobora ibigo by'amashuri. Wakoze cyane Karegeya. Yego mama, wakoze Gatanazi. Nitwa Etienne Gatanazi, nkomeza kwifuriza abakunzi ba Real Talk Channel isabukuru nziza y'umwaka televiziyo yanyu imaze ishinzwe. Isabukuru nziza kuri Real Talk Channel. Mwakoze cyane.